nibuke umwami wanje Yesu ari mu gashamba kigetsemane asenga cyane n'umubabaro mwishi amen icyuye kivanze n'amaraso aravuga ati nimba bishoboka kuri kigikombe data kindengane ariko nibibe nk'uko jewe ngomba ariko bibe nk'uko we ushaka amasengesho nitsinze y'umukristo iyo ageze mu rugamba rukomeye iyo apfukamye muri mwe nta buryarya imana y'ishuri ryo yasabye amasengesho nitsinze y'umukristo iyo ageze mu rugamba rukomeye iyo apfukamye muri mwe nta buryarya imana y'ishuri ryo yasabye Yeah.